abagore bakijijwe aravuga ngo ikiza kibagaragaraho bazabubaha abagabo kandi ngo bakabubaha nka ku gitorero ryubaha Kristo. Icyo nicyo kimenyetso kigaragaza abagore bakijijwe bubaha abagabo babo nka ku gitorero ryubaha Kristo. Abagabo bakijijwe nabo baza bakunda abagore babo nka kurya Kristo yakunze itorero akagitangira ngo abe umukiza waryo ngo argeze azaryishire ridafite inenge. Ikinyoma ni kiza uzaryame mu kuri, ikinyoma ni kiza uzakineshesha ukuri, gukiranirwa ni kuza uzaryame mu gukirana. Uramenye ntukabeshye. Umuntu wese ubeshya kurya ni umukozi wa Satani, ni umusirikare wa Satani, ariko umuntu uvugisha ukuri ni umusirikare wa Kristo. Efurayimu we warivanze, Efurayimu ivanze n'andi moko, niyo mpamvu imbaraga z'ukuri zagushizemo. Efurayimu ni nk'umunsi mudahinduye, Efurayimu ni nk'umunsi y'uruhande rumwe, niyo mpamvu yameze imvi z'ibitarutaro kandi ntiyabimenya. Efurayimu ni nk'inuma y'ijiji itagira ubwenge. Efurayimu niba uri umusambanyi byaramenyekanye, niba uri umujura byaramenyekanye, niba uri umurozi byaramenyekanye, niba uri umuririmbyi byaramenyekanye, niba uri umunyamasengesho byaramenyekanye, byaramenyekanye. Ni bitaramenyekana bizamenyekana. Byaramenyekanye, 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 byaramenyekanye. Bene data abari hirya no hino bari kutwumva kuri uyu murongo wa Masomo TV, twongeye kandi kubiyegereza ngo Imana ibagirire neza ibaho umugisha. Twongere twumve ijambo ry'Imana. Uyu mwanya reka dusome ijambo ry'Imana twatekereje ko turi buganire muri uyu mwanya ribashe gufasha ubugingo bwanyu bw'imitima n'ubw'imibiri. Kandi iryo jambo dusoma cyangwa se twiga turarisanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice 6 umurongo w'10 abariho dusoma. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga ze z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abategeka, n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahandi ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mu kwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza kabe ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ryo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka ryose mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose. Kandi nanjye munsabire
mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza. Amen. Aya magambo aba ariyo tuganira bene data bari kutwumva kuri uyu murongo wa Masomo TV. Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha. Icyo tugiye kuganira n'aya magambo Pawulo yavuze muri uru rwandiko rw'Abefeso, abwira iri torero kugira ngo ryitegure rifate intwaro rirwanire kariya gakiza. Ariko kugira ngo aya magambo muze kuyumva, byanibukije ko mu rugendo rwa kabiri rwa Pawulo rw'ivugabutumwa avuye i Korinto, nibwo yageze muri Efeso ntiyahatinda cyane. Ibyo muzabisanga mu byakozwe n'intumwa mu bice 18. Yaje kugera i Korinto muri Efeso ntiyahatinda, basezeranya ko Imana nimufasha ko azagaruka, kuko yari ko yihutira kujya mu minsi mikuru ya Pentecote. Nyuma yabwo yaje kuhagaruka mu rugendo rwa gatatu mu byakozwe n'intumwa ibice 19, arahatinda hagira imyaka 3. Nibutse ko yasengeye mu isinagogi y'Abayuda amezi 3. Bukeye bwaho Abayuda batuka izina rya Yesu ngo bamare kurituka, utuma Pawulo ngo abavamo, aragenda kodesha inzu y'umugabo witwa Tirano. Afata bakeya bari bamaze kumwumva cyangwa se kwizera ijambo ry'Imana, abigishiriza mu nzu ya Tirano imyaka 2. Ndatekereza ko Pawulo niwe wakinguye ishuri rya Bibiliya hariya muri Efeso ry'imyaka 2. Nyuma y'imyaka 2 yafatikanyije n'abigishwa be kwigisha Aziya, irahindukira bose barakizwa. Inyuma y'imyaka 3 Pawulo yavuye muri Efeso asubira i Yerusalemu. Ngo amare kugera i Yerusalemu baramufata baramuboha, bamujyana i Kayisariya, ahagira imyaka 2 muri gereza. Nyuma y'imyaka 2 baje kumujyana i Roma, nanone aragenda afungwayo kandi indi myaka 2. Rero araho muri gereza i Roma imyaka 2 niho yandikiye uru rwandiko rw'Abefeso. Ngo amare kurwandika ararwohereza. Uru rwandiko ni urwandiko rwiza, kandi reka ndubakundishe bene data abazarusoma kugira ngo nawe bizagufashe gukunda gusoma uru rwandiko. Uru rwandiko rw'Abefeso rugizwe n'ibice 6, ariko kandi kugira ngo uzarwumve neza reka turugabanyemo ibice bigera kuri 3. Uhereye mu gice cya mbere ukagera mu cya 3, ibyo bice turabihindura igice kimwe. Igice cya 4 no kugeza mu gice cya 6 umurongo w'9 nanone bize kuba igice cya 2. Igice cya 6 umurongo w'10 kurangiza iyo mirongo yindi isigaye ariho haza kuba igice cya 3. Muri iki gice cya mbere icyo Pawulo yabwiye iri torero ryo muri Efeso, yashatse kubabwira ngo baruhukire mu migisha iyi Imana yabateguriye muri Kristo Yesu isi itararemwa kugira ngo bayigenderemo. Nukuruhukira mu migisha iyi Imana yateguye muri Kristo, kandi iyitegurira muri Kristo isi itararemwa. Reka mbabwire kuko agakiza kacu ntabwo agakiza kacu ku Mana ari impanuka. Imana yagateguye kera isi itararemwa. Agakiza kacu Imana yagateguye kera muri Kristo isi itararemwa. Nicyo agakiza kacu, kuko Imana yamaze kumenya ko izarema umuntu, itekereza naho izamushyira mu isi, iza kumenya ko Satani azamucumuza. Imana ishaka umuti w'icyo gicumuro, umuti wacyo uboneka mu mwana wayo. Imana imutanga isi itararemwa. Reka mbabwire ko Kristo Imana yamutanze ko azapfira abantu isi itarabaho. Muzasome muri urwandiko rw'Abefeso igice cya mbere umurongo wa 3 kugeza ku wa 4, yaravuze ngo Imana y'umwami wacu ariyo na se ishimwe, kuko yaduhereye imigisha y'umwuka yo muri Kristo Yesu, ngo kuko yadutoranyirije muri we isi itararemwa.
ni ukuvuga ko agakiza kacu Imana yagateguriye igategurira muri Kristo isi itararemwa. Rero reka mbabwire ko iki gice cya mbere cy'urwandiko rw'Abefeso ni igice kitubwira ngo ruhukira mu gakiza, ruhukira mu migisha Imana yateguye muri Kristo Yesu isi itararemwa. Wicare uruhuka utekane kuko icyari kikwirukanye ufite aho ugihungiye. Iyo tumaze kwinjira muri Kristo ni ukuvuga ngo nta teka tuzacirwaho. Imana ibagirire neza, Imana ibafashe cyane. Muzasanga yaragiye avuga ngo muri Kristo Imana yaduhereye imigisha yose y'umwuka muri Kristo. Reka nongere mbabwire ko muri icyo gice cya mbere cy'urwandiko rw'Abefeso, igice cya mbere nyine n'umurongo w'15, Pawulo ngo amare kubabwira iyo migisha Imana yateguye muri Kristo, abonye ko batari kuyumva butuma apfukama arasenga yinginga Imana, arayibwira ngo maze kumenya, maze kumva amakuru yo kwizera kwanyu, napfukamiye Imana kandi ndasenga ndavuga ngo Imana ibahereza umwuka, kandi uwo mwuka ibahereza umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, kandi icyo muzahishurirwa muzamenye Kristo. Kuruhukira mu migisha iyi Imana yaduteguriye muri Kristo isi itararemwa. Mu gice cya kabiri yashatse kubibutsa aho umuntu aba ari iyo atarakizwa, uko umuntu ateye iyo atarakizwa. Arababwira ngo namwe yarabazuye, mwebwe abari bapfuye muzize ibyaha n'ibicumuro ibyo mwagenderaga kera mukurikiza imihango y'abasogokuruza, ngo ariko kuko Imana yacu ari umutunzi w'imbabazi ngo yaduhinduranye bazima na Kristo. Reka mbabwire bene data, iyo umuntu atarakizwa mu buryo bw'umwuka aba apfuye, ariko mu buryo bw'umubiri ni muzima nyine. Mu buryo bw'umubiri aba ari muzima, abasha gukora imirimo isanzwe, ariko mu buryo bw'umwuka aba apfuye. Yakira Kristo abavuye mu bapfu ageze mu bazima. Arababwira ngo namwe yarabazuye. Iyo umuntu yakiriye Kristo abavuye mu bapfu kandi abageze mu bazima. Imana ibagirire neza bene data, kuko ubu turi bazima. Mu gice cya gatatu ababwira ukuntu Imana yatwungiye muri Kristo, iduhuje twese n'abayuda, ikuyeho ubwanzi arwo rusika rutugabanyije, ariyo mategeko yari hagati yacu. Kuko amategeko Kristo amategeko ni wasohoreraho, noneho araza araduhuza twese duhinduka umwe muri Kristo. Kuko nari mbabwiye igice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu ni ukuruhukira mu migisha iyi Imana yaduteguriye muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Igice cya kane n'icya gatanu kugeza ku cya gatandatu arababwira ngo noneho rero ntimukongere kugenda kujya mwazaga mugenda. Iyo umuntu amaze kwakira Kristo rero arababwira ngo ntimukongere kugenda uko mwazaga mugenda, ntimukongere kuvuga birya bintu mwazaga muvuga, ntimukongere gukora birya mwazaga mukora, kuko mwamaze guhinduka umucyo, ntimukira abantu b'umwijima. Aravuga ngo ntimukongere kuvuga amagambo ateye isoni. Imana idufashe bene data, ni ukugenda uko bikwiriye. Iyo umuntu amaze kwakira Kristo azagira uko agenda, azagira uko avuga, azagira uko yicara, azagira uko ahagarara, azagira uko azamenya ukunda agenda, impamvu ntaba kigenda uko yazaga agenda. Imana itugirire neza. Nicyo cyatumye ababwira ngo noneho ntimugateze umwuka w'Imana agahinda wabashiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungura. Ntimugateze Imana umwuka w'Imana agahinda. Kubera iyo mpamvu Pawulo avuga ibintu byiza cyane. Aravuga ageze mu gice cya gatanu, aravuga ngo hariho ibimenyetso bigaragaza bakijijwe. Aravuga ngo abagore bamaze gukizwa, abagore bakijijwe muri Kristo. Uko niko Pawulo yavuze, abagore bakijijwe. Aravuga ngo ikiza kibagaragaraho bazabubaha abagabo, kandi ngo bakabubaha nka ku gitorero ryubaha Kristo. Icyo nicyo kimenyetso kigaragaza abagore bakijijwe, bubaha abagabo babo
nka kurya itorero ryubaha Kristo. Arongera avuga ngo abagabo bakishijwe nabo baza bakunda abagore babo nka kurya Kristo yakunze itorero akagyitangira ngo abe umukiza waryo ngo aryeze azaryishire ridafite inenge. Imana ibagirire neza bene data, Imana ibafashe. Reka mbabwire ko ikintu kiza gisambura urugo, ikintu kiza gisambura urugo, ndavuga abagabo n'abagore. Umugabo azabwira umugore ngo amwubahe, umugore akabwira umugabo ngo nkunde. Bibiliya iravuze ngo abagore bakijijwe bazabubaha abagabo nka kurya itorero ryubaha Kristo, kandi abagabo bakijwe nabo bagakunda abagore babo nka kwa kundi Kristo yakunze itorero. Arongera kandi aravuga ngo abana bakijijwe bazabubaha ababyeyi babo. Ikimenyetso cy'abana bakijijwe bubaha ababyeyi, bagaca bugufi, kandi ngo bakabona mu isezerano ribahereza kurama no kubona umugisha hano mu isi. Abana bakijijwe bazabubaha ababyeyi. Ababyeyi nabo bakijijwe baza bakunda abana babo, ntibaza babasharirira ngo kugira ngo batazinukwa. Ababyeyi bakijijwe ntibasharirira abana, ariko abana kandi nabo bakijijwe bazabubaha ababyeyi. Arongera avuga ngo habe n'abagaragu bakijijwe ngo bazabubaha abashebuja, ngo ntibazabakorera bakibareba gusa, ngo bazabakora igihe babareba n'igihe batabareba. Ntibaza bakorera yuko babahagaze iruhande, oya, bakora ibyiza mu gihe babahagaze iruhande, bakora n'ibyiza mu gihe badahari. Arongera avuga ngo abakoresha nabo bashebuja nabo ngo bazabubaha bakunda abagaragu babo, bakabakoresha neza, ngo bakamenya ko hariho Imana itarobanura ku butoni. Ngo arangize kuvuga ayo magambo, Pawulo arababwira ngo ibisigaye mufate intwaro. Nibyo ngibyo yababwiye kurinda. Burya rero ntawe uzi utwara intwaro atazi icyo arinze. Yarababwira ati bisigaye, iri jambo ibisigaye uzurivuga ugiye kurangiza ijambo wari ufite. Aravuga ati bisigaye bene data mufate intwaro, murinde ibyo bintu kugira ngo Satani atazabakura muri ako gakiza. Murinde ibyo bintu, murinde iyo migisha. Kandi abo turwana n'abatware, turwana n'imyuka mibi y'ahandi ho mu ijuru, turwana n'ibintu bikomeye cyane, kandi abo turwana ntibafite inyama n'amaraso, ariko turwana n'abatware. Kandi n'intwaro zacu turwanisha n'intwaro zinyuranyije n'uburyo bw'abantu. Ijambo rya mbere avuga ngo intwaro ya mbere turwanisha ni ugukenyera ukuri, ni ukuvugisha ukuri. Mu magambo yawe uzuvuga ukuri. Nuvuga ikinyoma uzaba ufite intwaro ya Satani. Umuntu wese uvuga ikinyoma burya ni umukozi wa Satani, ni umusirikare wa Satani. Umuntu uvugisha ukuri ni umusirikare wa Kristo. Dukenyere ukuri, uzuvugisha ukuri mu magambo yawe yose. Intwaro ya kabiri ni ugukiranuka. Yayigereranyije ngo n'icyuma gikingira igituza. Reka babwire bene data, hariho ibimuga byacitse amaboko n'amaguru, ariko nta kimuga dufite cyacitse igituza. Icyo gituma bivuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ubugingo niho bukomoka. Gukiranuka ni icyuma gikingira ubugingo. Ikindi cya kabiri arababwira ngo bakwese inkweto, aribwo butumwa bwiza. Inkweto dukwiriye kwambara, ntiyakagira umunsi umwe uzagenda ugiye kuvuga amagambo y'amazimu. Uramenya uzaba ugiye mwivuga ubutumwa ribi. Abantu benshi bazagira ngo kuza kuvuga ubutumwa n'igihe bamwandikiye inzandiko ngo yagiye mwivuga butumwa. Ariko reka nkubwire, igihe uzaba usohotse mu wawe mu nzu n'igihe uzaba uri mu nzu, abo muzahurira hanze hose n'aharya mugenda mu kazi hose, burya uburi mwivuga butumwa. Uramenya ntukavuga amagambo apfuye, uzuvuga ubutumwa bwiza. Kindi kandi aravuga ngo twambaye n'ingofero, ko nukwemera ubutegetsi bwa Kristo. Icya kabiri ngo dutware n'inkota, ariryo jambo ry'Imana. Nyuma yaho ngo dusengeshe umwuka iteka ryose mu buryo bwo gusenga. Reka babwire bene data, izi ntwaro ni intwaro zigera kuri 7. Hariho 4 zo kuturinda n'izindi 3 zo kurwanisha.
abasirikare ahantu bakambitse baza bacukura indake, umwanzi yabarasa bakaryama muri ya ndake. Reka nkubwire mwene data, ikinyoma ni kiza uzaryame mu kuri. Ikinyoma ni kiza uzakineshesha ukuri. Gukiranirwa ni kuza uzaryame mu gukiranuka. Imana ikugirire neza mwene data. Uramenye ntukabeshye. Reka mbabwire kuko ikinyoma cyose ni intwaro ya Satani. Umuntu wese ubeshya kurya ni umukozi wa Satani, ni umusirikare wa Satani, ariko umuntu uvugisha ukuri ni umusirikare wa Kristo. Imana nibagirire neza, Imana nibafashe. Muzasome n'ubundi kiriya gitabo cyo mugenzi ni mu gukunda kukivuga. Mukristo azamutse umusozi witwa Biruhanya, umusozi ugoye cyane. Yazamutse umusozi witwa Biruhanya, umusozi ngo yazamutse ngo akarwa agenda maka, akazagendesha amaboko n'amaguru. Ngo agere mu mpinga y'uwo musozi yahasanze akazu kubatswe na nyiri uwo musozi, ngo akubakiye abagenzi ngo barushye baza baruhukiramo. Mukristo yinjira muri ako kazu agasangamo intebe n'ameza, aricara hasi araruhuka. Azana wa muzingo w'igitabo ngo arakomeza gusoma, ariko ngo aza guhunyiza uramunyiruka urahanuka. Reka mbabwire umusozi Biruhanya yazamutse ni isi. Niwo musozi Biruhanya. Kuzamuka uriya musozi ni kugendana ubushake bw'Imana muri iyi si, ni umusozi uzamuka. Nicyo cyatumye agenda maka. Ni umusozi uzamuka. Kugendana ubushake bw'Imana muri iyi si ni umusozi uzamuka. Kariya kazu yaruhukiyemo ni inzu yawe, ni inzu yanje, ni inzu twubakiwe yo kuruhukiramo, ariko si yo gusinziriramo. Uramenye ntugasinzirire mu wawe gutakaza umwanya wo gusenga. Ni inzu yo kuruhukiramo, ariko si yo gusinziriramo. Aratambuka aragendagera ku nyumba nziza, ngo agere kuri iyo nyumba nziza yakirwa n'abakobwa bane, Mwubahamana na Mwirinzi na Nyirarukundo na Bwingegesero. Ngo aze kuhava bamwambika intwaro kugira ngo zizamubashishe gutsinda urugamba. Aho ni mu itorero rya Kristo, niho tuba twambarira intwaro. Imana idufashe mwene data. Muri izo ntwaro zo kwirinda hariho n'izo kurwana. Ijambo rya mbere ni inkweto twambara, ni inkota ryo jambo ry'Imana, no gusenga ku buryo bwose. Gusenga ku buryo bwose ni umwanya wari wo wose, igihe ugenda, igihe wicaye, n'igihe uri mu modoka, uri muri kampani, uri wawe mu rugo, uri hariya mu gikoni uteka, umutima wawe uzakomeza usenge. Niduhura twese dusengere hamwe, ariko gusenga bazabavuga ngo ni uguhumeka. Kurya umuntu atugira isegonda imwe adahumetse, ntukagira isegonda imwe utari gusenga. Ibisigaye bene data, mukomerere mu mwami no mu mbaraga ze z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo turwanire kariya gakiza Satani ari mu gushaka utwambura. Reka mbabwire bene data, Satani ntazanezezwa n'uko uri umukristo. Iyo abonye wabaye umupagani bizabimwishimisha, ariko ndabifuriza gukomeza uru rugendo kugeza ubwo tuzagera mu bwami bwo mu ijuru. Ngaho Imana nibagirire neza, Imana nibafashe. Yari inshuti yanyu muri Kristo Yesu, Pastor Masomo Gabriel, kuri uyu murongo wa Masomo TV. Reka dusenga Imana. Turagushimiye Imana yacu itwemereye, Mana idukundiye tukavuga uko tuvuze, kandi abo tubwiye nabari kutwumva kuri uyu murongo hirya no hino, kugira ngo bafate intwaro zose babashe guhagarara badatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko abo turwana baratuzengurutse, ariko kandi intwaro zacu nazo zigira imbaraga. Uzitwambike kugira ngo tuzatsinde urugamba kugeza ubwo tuzaba tugeze mu ijuru, mu izina rya Yesu, amen. Byaramenyekanye, ni bitaramenyekana bizamenyekana. Byaramenyekanye, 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 byaramenyekanye. Inyigisho z'ubu zaranyobeye,
inyigisho z'ubungewe zaranyobeye. Nimutanga amaturo mutange kimwe cyacu, muzahabwa imigisha ngo muzajya mu ijuru. Iyo mana umvanye abantu mbese urayizi, erega kujya mu ijuru si ugupfa kugenda gusa. Ayo mafaranga utanga udakijijwe arambabaza nshuti, birarutwa nuko wayakoresha gahunda zawe ukabanza ugakizwa neza. Wirirwa mu rusengero Imana nibimenye, ugatanga amaturo Imana nibimenye, byaramenyekanye. Ni bitaramenyekana bizamenyekana, byaramenyekanye byaramenyekanye. Byaramenyekanye byaramenyekanye.